Yoneri arimara arimara sa ashaka bakinyo kujya muri bigesera nagorira kuri telefone ari Kigali arimara ahamagara ntabwo yahagurutse ngo age ibujumbura naho uri kunyumva yatima bakura Cameroon iburundi baramwoherereza undi muntu yibere hano hirya inyarutarama akubisa isimu ngo munyoreze ngo apamu akubisa isimu ngo munyohereze ngo wampaye muwinga ngo Shay Bob ngo muwinga ngo ukinisha yemaze kureba amatike y'indege ngo ndamukeneye kujya muri Cameroon na amadolari 140 ingahe niba ushaka kujya kuzana naje ka 2000 ariko nakwemera nari ndimo niko kazi nari ndimo barasaka Zambia na APR nayo tuyibwire ntabwo ukeneye kuvuga ngo abasirasu ngo nakoreza abakinnyi ngo abasirasu akoreza gukoreza abakinnyi gutese gutese itima muri hige tugeze arakoreza abakinnyi usanga batari ku rwego rwa PR wito uhoreza muri marine na police police ni gute mukorera kuri telefone na highlighting umuntu yaturangiye umuntu arakurangira umujyanye n'amaranga mutima ye abakinnyi babaye nk'ibikoresho byo mu umuntu yereza ngiye nibafite abakinnyi puse 32 n'ebyiri ngiye nibafite umukinnyi turenga urwego turenga urwego yereza filimu itima niba mfite umukinnyi abakinnyi babaye nk'ibikoresho n'undi ngo nk'umukinnyi ndagumukiriya wanje ndagumukiriya wanje wa sire cyane police ni ngira ngo ndagumukiriya ariko narebaga iti cyo kujya Zambia ejo bundi ushaka kujya Zambia iti kena amafaranga ni 400 pakira nyine na amafaranga ugiye kujya nibi 1506 by'abanyarwanda kujya Zambia rusaka kugenda no kugaruka police ifashe afande Regis kamubwira ngo uri indege genda afande Regis azazana umukinnyi udashoboye yirebeye match ubwo nawe azaba yirebeye match ubwo nawe naje ariko gahijya ari mu Bugesera Hitimana ari hano Kigali Meya ari mu Bugesera ngo Lionel ngo tutafutiye wachezaji watatu haje ari hano n'abahungu be baryamye hano ngo manager ngo tutafutiye wachezaji ukurikizwa na kugura nayo byamwe kandi umuntu ari Kigali umuntu aryamye Kigali none se Hitima umuntu aryamye Kigali haje ufata ba Mustafa birukanwe haji wimigurire yubona udashidikanwaho uwo mukwabo mu Rwanda niyo abanyarwanda hagera nende kwa Rwanda sani yizituranye ni Bugande mwambuke ambuka ambuka rafiki yangu haji mudaheranwa niyo abanyarwanda gura abatagororotse azashobora abanyamahanga niba uyu munsi umukina cyene ni Mustafa kandi areba match yose yirukanye areba match yose kandi adasiba kuri match areba match yose turi kuvuga mutagira ngo bifite aho bihuriye wenda anta sumu agent ntago no mu agent anta nta kipe azane ashakira abakinnyi ari umukinnyi gurisha se nta nta kipe yamwohereje muri Tanzania cyangwa muri Uganda cyangwa muri Kenya na rusaka azajya azajya yo we no kwirebe no kudakurikira kareba akaza tugatanga ubutumwa ikindi kinakomeka zungu imyumvire mfite APR na police bagomba kujyamo niba bakunda umupira koko sinemera umukinnyi wajya muri APR na police adakina muri equipe nationale yiwe kandi abanza ibyo ni bwo ngibyo ibitekerezo mfite itima ibitekerezo byanjye naho biri ahubwo uje ahantu heza kurusha itima ibitekerezo byanjye naho biri Stefan Azizki titira rimwe naho biri muri kane ejo bundi rarimo naho biri kane yahamagawe Jigu Diara Jigu Diara no muzamu banza mu muzamu muri mari banza mu china nuda kina ni wa muntu ubangamuwe n'umukinnyi uremereye kinashobora gusimaho kinni burayi mushaka umunyaburayi Dr. Khalid Aucho Khalid Aucho abanza mu Uganda kapiteni wa Uganda niwe kapiteni bamutse Dr. Okwi atagikina Dr. Aucho Dr. Aucho bashize idea Dr. Musonda arahamagarwa Zambia Zambia ari mu nationale muri kan na tabanza mo ya wo arishazwa muri Senegal muri Cote d'Ivoire rimwe na rimwe ya wo pakomeza uzu ari muri Senegal arahamagarwa Pakson Daka Pakson Daka niwe yicaza Musonda no ngo umwicaza ntiyoroshye kini burayi yego kini burayi itima wabyo bushire ariko baramutekereza na mushaka ninde mwatakushaka ya Simba kandi araba nabi yangi namudondosha kwizima kujya ngomba woma ubwo butumwa rero bwari bugendewe twafasha umwanya niyo bavuna vuze ngo abanyamakuru bamfashe nabo twafasha umwanya dukora mu kwaspo dukora mu kwabo ko kubura amakuru ugwa mu ndobani tujye ko bugesera ni rya birindwi yizibwiriza cyo gukora ariko mu gihe kinganya na APR kasi na APR wayibwira iki se niba musanze sina rero ari na retour wayibwira gute gufita abakinnyi boroshye iyi ngingo ariko musanze ni cyo bitanu bya rero ni rya bitanu bya rero izajya ku isoko iri seri. Eh itema nayo izafungwa amazi. Niyo mpamvu izikomeye eshanu zibanze zindura umujyi. Rayon Sport, Kiyovu Italia ariko tubona Police na AS Kigali kanyishiremo. Tukeneye abakinnyi bakora itandukanye. Ibyo kumbwira ngo mu agent ngo yambwiye ko azanzanira abakinnyi. Mu agent yambwiye ko azanzanira abataka bakomeye. Niba utuma umuntu mutumye ko divari hari umukinnyi nshaka witwa Kanaka uzamundebere. Hari kintu ubonye nabandi ntacyo byaba bitwaye APR yaje gukina imikino i Burundi tajye tari Mackenzie tuguriraho na Fuad Fuad ntiri muri gahunda ariko
amurebye umutoza Marehemu Mfutira ariko turi umwana wa mayiro 10 n'umuhanga cyane acenga hagati yakinaga ku 10 ntabwo yari umuwinga kwakora umunye muso buryo bamwe yarafite na technique yarazi gukina cyane n'umwana waguzwe atunguranye ushobora ngo bambwiye abakinyi bakurikira Cote d'Ivoire kanaka yego fata tike y'indege dore amafaranga ya hoteli nushaka kuzamara iyo kwezi kibazo cy'amafaranga ariko uzagera champion na Cote d'Ivoire uje n'umuntara singoma muri za seki gusa ushobora kubona abandi bakinyi tutazi no kumpira bigenda perezida wa Yanga niyo mpamvu ni we musitari Yanga igira ni uzwi nta wundi muyobozi uzwi Herisi yigirayo ariko dufatira urugero yigirayo nta sinyisha umukino atabwo kuri za apel tuvuga apel y'abanyamahanga iheruka iheruka ndavuga iyo bahagarikiyeho 2012 eh uribuka abakinyi yari ifite papi fatu ku munani Seremani bagore Johnson babaga mu gipangu kimwe gikondo nabibuka ngiye twajyaga ku ishuri tubanyuze bari batuye wagaruka mu wingi umwe Seremani hari Seremani kumana karekeza hari hakamu na Lionel Lionel yajya ikiniraga Haiti nawe yajya ikinira banza kane kabiri aho apera saka nkiyoroshye yaba ari muri atse na Seremani Kazungu izo kipe zajyaga bingahe iyo ni apera ishaka rero ariko iyo apera y'abanyamahanga idasho itsinda bigoranye kimwe ndi kumana Seremani Kazungu buje serika iniga buje serika kimwe bigoranye buje serika imanuka ikaye buje serika gora apera hari kibazo turashaka apera yindi abakinyi bari bagatitira niba numunye ariko ibuka Dani wagaruka bari bagatitira Dani wagaruka yari mugufi Dani wagaruka buri kandi yabagarikiza mugihita ratangira gutera 5-6 nta kintu izakangisha izizindi Rayon Sport mugitsindwa no Musanze na Retour uzi ntabwo ari gusera yakangisha iki Musanze kandi abashyaka bari kuri Rayon Kazu Musanze ni rya 5 bari kuri Rayon sezi kuri kirika rya 4 izamenya ngo urwego izi kipe zeye ubwoba iri ya 5 bya Aperi nyuma yo kwezi garutse Kigali iri ya 5 bya Rayon iragarutse iri ya 3 bya Kiyovu izamenya ku rwego rwayo rutandukanye cyane n'amakipe kugira ngo urebe urwego rwasi rw'abakinnyi dufite APR ni murekuru wa pamu mureba ahantu yajya ni ikipe mukeneye reba ahantu yajya itaye ni yeye ariko uzindi kumana mini Seremani wara murekura gakajyahe ni ikipe ya mugore yitima ajya kuza muri APR fati yagiye he ajya kuza muri APR bwa mbere twari muri Sekafa 2006 nyakugaragara bwa mbere yagiye ahubwo yaje unawaze ngo yaje avuye yaje muri Tokyo mugitandukana yagiye mu cyiciro cyo kintu rekura n'uwo mukinyi kwanza rekura mbaoma rekura mbaoma umbwire wa mufu bura Seremani wewe mufata umukino no kwisoko gusa Seremani tumuza yajehe ninde wa mufu bura Seremani bwaruka kabiraza tumushaka bwa mbere twari muri Sekafa 2006 muri kimwe cya kabiri APR yatsinzwe na Moro United afana Alex Kagame yari yaje urakoze kuba nyibutsa Claudette Imana muri tribune y'icyubahiro urakoze APR yari kugura urakoze Claudette Imana irakipa ari umuntu avuga ari umuntu avuga ngo ayigambani yari gukuramo etoile gisa muri tribune y'icyo nibishye yari kwikuramo Kazungu muri Sekafa bari abakinyi ngende banyuraga y'igikono ndimo ndajya kwiga ku Kinunga gasubira inyuma gatoya cyugabye byo nyine no kumubona hagaze mu kinyi muri Sekafa 2006 Seremani ndi kumana kinaga muri Simba rumwataka wa Simba mwereka Alex Kagame ndabwo ramwataka no murundi ati eh ureba umusore ndabwo ramwataka no murundi kandi kumubona birashoboka barambwa ati mukurikirane Seremani yaje yishyurwa Seremani nzobe nyinshi cyane no kumubona ari mararija igikondo bari bagahanda twavuye kimihura nijoro yasinye nijoro yahunde yavuye Bujumbura bamuhaye Vitaro Seremani asubira mugeza ku mupaka ku Kanyaro barambwiye ati ugomba guhakikisha kambuka amafaranga yafite nta kibazo agira nagira ikibazo wenda biza ku ruhande rw'i Burundi iyo nafashe taxi vatiri ku mupaka aragenda mubaza ageze Bujumbura ati nahageze amahoro amafaranga yafite biteye kabiri bati oya ntiyajya mu Rwanda ntajye muri Interstar aramukatisha uwitwa niba arinde wari umuperezida w'ishyaka buriya Seremani yaje ba kabiri mu Rwanda mbere byaranze kandi amafaranga yatwaye ni muyisubiza amafaranga yayo Useni na jabu ndabyibutse. Seremani yarazi umupira. Atinaje muri Interstar. Kucyeje mu Rwanda twese tubuza amafaranga. Amafaranga aroherezwa APR irasubizwa. Nyuma y'igihe buryo yaraje bakabije. Ndaje kwereka rero ngo APR ntiyatombozaga mu kugura cyane. Twagomba kureba ninde mukinyi ukwiye gukina muri APR wima afite ubushobozi bwo gukina muri APR. Iyo ni operation. N'umushoferi wa ntwaye yitwa Eric. Watugejeje ku Kanyaru taxi vatiri. Ubuyobozi
bwashatse ariko ari modoka kwambara marinette arebye ari modoka iri ubatware ariko umuntu nakubira ngo kwambara marinette arebye ibintu byinshi uwo Selemani yari umwataka wa Simba niyo gihe nashaka kubwira Simba yamubonye umunyamakuru Sareari yamubonye muri Sekafano 2005 Uburundi gihe buryo bibiri bw'amavubi bw'abamakezi wa under 20 bari yoshye akabakinyi batoya babare bagira ikipe nkuru bashyiramo Valeri wakiraga muri Afrika y'epfo nahayo bashiramo babiri gusa abandi badugari barurwe gurumwe ndabashinze digari kwabatsinze bitoroshye kandi ari ikipe ntoya umunyamakuru wa Tanzania abona umwataka w'igisore mutoya wakayobi abwira Simba ati ntimuyobe dore umwataka ubwo ubwo yagomba kuva muri Simba za muri APR ajya muri Interstar sinza yayivamo nayo niba ari muri Sudani kamarada aramuzana amuzana na Papi Fati ikipe arayidadira barabara bakira umwanya ku mwanya rero yaryaga bikacira iyo period dushaka sio ku yabagira ijyamye muri bitatu ubonetse wese ngo yaje rero yabagira ijyamye kuri ibi ngibi ni bibaye 10 yatubanje yakibanje itakibanje bwo gubizi neza ko Selemani ari bwishyure Papi Fati akongera ikintu ari mu Cameroon rero yari ifite imitego n'uyu wa Madrid mu cyaro Rots ni bari Rots ko wibuka abakinnyi benshi wamwibuka hari umunya Cameroon rero yari ifite imitego witwa niba ninde Rots yabanje igitego wa Peri mu myaka yo hambere ntibuka neza birangira ari bitatu bya Peri Peri nyanyagira ikibuga tatatata kimwe kimwe bibiri ndakubwiye ngo yakibanza yabaga ibizineza cyane ikimenyetso bareka kubabeshya kubayobya igituma Peri tsinda bigoranye ikipe ntoya nuko abakinnyi bayo ntacyo batandukanyeho cyane niyo ntoya igituma Rayon Sports tsinda bigoranye ikipe ntoya ntatandukana n'uyu bakinnyi ba Rayon niyo kipe ntoya kanamugira rushe ntatandukana nafite y'abasabo abo barashidi bafite ritandukanye niyo kipe yindi ni bamwe n'ubwego rumwe ariko rayi kanganye ikipe yonyine nta kindi tekereza no kudefanda kandi ukarangiriye bitatu kandi ya defanse iratsindwa uko byamera kose uwo mu Cameroon ngo ni Roger Kiwase oya Roger Kiwase ko Kiwase se kwa bwe Kiwase ara cyase no ejo bundi uwo rotsi ni bari rotsi sinibuka izina rye sinzanure rero mu kwinjira ku imitego yari ku mukwaje abanza apeli gitego ariko birangira bitatu apeli rishyura itsindi cyakabiri itsindi cyagatatu ubwo twa turimo tuvuga ngo niyo mpamvu navuze ngo abanyamakuru dufatanye duca abakinnyi badashoboka si abanyamahanga gusa abantu be kubyumva nabi n'abanyarwanda bagenda bakina muri na Aperi sibo atari kujya ngo nukabona rasisi si urwego rwazo ukabona arahari nibyo ntabwo ari urwego rwazo niyo mpamvu ngo urugero ako nti baba bakinnyi gusa umudefenseri ufashe abo kazungu indobani yacize gufata n'aba bayobozi binjizamo nabyo ahubwo sinzi indobani ze gufata n'aba bayobozi koroneri mu gisore ntubatubwiye ngo bavuga kanari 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 dishari afande atwumve neza leta na corona kabari ruteni kanari ape aba bitwa basanda nabaje bakorezwa muri za marine no muri marine ko nyene abusaba saba kinyo nyene nabwiye ngo nyene niba ari abanyamaka ape ikipe ifite amenyo niba ari abanyinga akuri kwata imikaka kwatakirwa na Rio yabaga ari ikipe ubona kandi turimo turavuga bahafa hari giye ape rigeze ku kazunguru yo muri simple imyaka nk'ine ikurikiranye tsinda murera Rayon Sports urumva Rayon Sports na APR rivalite yabo ni yo kuva kera cyane yigeze kumara imyaka nk'ine ikurikira igikomeye rero kora rero yigeze kutubwira ukuntu ngo afande wayoboraga Alex ngo bare bigeze kumutumira mu birori byo kwiziza igikombe bamutsinze cyo gihe banza hari 2002 yabatwariye yabatwariyeho igikombe bine kimwe icyo gihe ngo yararakaye bamutumiye bango baraserebura abwiye ati nimwishime ariko ntago bizongera vuba Paris yaragiye arekura ngo bari babaza ikibanza nyirango yaragiye arekura ararekirita yubaka APR APR yahuraga izi kipe zino urumvaga APR itsinda za bitandatu itsinda birindwi itsinda bitanu iremereye ku buryo wayibonaga nawe uciyeho gutyo ukumva ifite ubwoba igiye nko muri tize wabonaga APR ukikanga kazu ntanuko yakoreraga tize kumva urimo urasesa umeza wasiri umutoza ubabayika wasiri wabonaga kimwe cya kabiri Rayon Sports kabiri gura na APR wowe ukabona Rayon Sports na APR wowe uri kwizera ko ugiye kujya muri penalty ariko nicyo Everton Rose nicyo kinota 92 urakirya kazu wasanga ari umuntu umwibuka araza kubwira ubwo ngo uwo nonyandikiye ngo Everton Rose sinzi igese Everton Rose ubwo rero ubwo butumwa wasi bwumvikanye mu kanya